Wa mwaza ati se abana ba biga akomeye wi uhembwa nga ukora kai kwiyipindi bagi ye akatangira kwishushanya ngo mwembwa gaise shaka rusa ngibihumbi 200 200 kandi wara umwishyura ya secondaire nzi eh kandi bari abanyeshuri ba abaruda nabaruda kazi kwese hano murawe neza mukomere cyane meze mute eh twaraburanye eh mani bikirinda eh mukomere cyane eh imani komeze irindirinda bayo eh oya ntabwo yifuza ko umuntu aramuka eh ariko kubw'Imana turongera tukaramuka tukanaramukanya bukongera bukanacya bukongera bukanira eh aha amaherezo azaba yaenda eh ubwo nari ndimo nkusohoza nyine imenya nuko merewe byose Yego. Eh, urumva rero muri diplomasi bano badebandi imbere mu gihugu imirimo yabo yose bamaze kubasesengura. Turafite muri kamucuri. Somo nahembwe ibihumbi 100. Ugati nkodeshe inzu ya 50. Mfite n'izindi hari aba magana 4 magana 5. Kandi ukabona ari kutakataka kazi ngiye kukavaho. Kamana nase ko ameza bayanga utakavaho. Nuko babatinya ko accountability zaza nyuma. Ngo twaje. Kandi iyo miti yabakora kuri stock. Arakugurisha myinshi nigaruka. Ugati umuti ndawuryaho buri muti. 50. Abana ibigorofa birazamuka. Ukabona bari gutera imbere n'amamodoka mashamasha bahinduranya buri nyuma yawe gukubita imivunjo akaguha lisansi y'icyuka uzi ko yagiye mito yakandiramo akinjiramo umwuka noneho baba bafite experience yo gushyiramo litiro eshanu wamubwiye icumi noneho agahinda ryimwe nshyiramo icyuka icyuka kikuzuramo niyo mpamvu abantu bigeze gusakuza ngo ntacyo ugize ikivuga kumbe wowe nabona urangariye muri telefoni arateramo icyuka noneho bakabona abandi aho byaje gusakuriza babona abandi aguze nk'agapana mwe muri aho mwamurakanuye ko duhembwa n'amasara bamubonye umurida wanjye ababaze mu birindiro abaravuze gutanga raporo ku isi yose yego urumva abaravuze kwaguze ipantaro n'urukweto se ngo twe turi aho ngaho noneho atajya kuzamura amashati tuzatuma umureti no gukubita imivunjo kuko undi muntu ngo mvunjire inote ko bakunda kuza kuvunjira kwa neza ko bazifite urangaye gushyiramo isanzu imwe akaba arayijyanye gutyo noneho y'umugore 15 cyangwa furutanke ava ati niba ari furutanke ndasakiwe ngiye kurya aho litiro eshatu niba ari bitanu uzure ni 15 noneho bakabona iyuzuye vuba itangiye no kubogabuga imeneko kandi ari urufuro ruri kumeneka afite ukuntu azamura urufuro rwa gazi wera ni waba ushishikaye ngo ngo ndikubona ngo ndikubara urangariye muri telefone kandi yakubizemo icyuka n'imiriro y'icyuka bajyaga bihusha turabizi ibyo byose abefuperi twarabavumbuye amayeri yabo turayafatatwavuganye nta kibazo ya nta kibazo uriya ni uwacu bariya ni abacu ntugire byinshi noneho icyo nshimira ruto mu myaka yose twamaranye niyo nayivamo ariko ikintu cyo gucana ku maso abaruda dukanye kuko ari uperi ajya no kukubeshya ukavumbura ko agiye kukubeshya agutekinika ukaba wamumenya umuyoka vuba turayokana nibyo wababwiye kandi uri umurezi tuca bugufi nk'ikabutura bakatwibeshaho batwigira abarezi kandi ubona nk'indege ziriya z'umweru bazisiga kuriya bakazibiriza umuryango w'abibumbye zigahita zimanuka ahandi
bantu nka DRC leta yasubira kamugaza n'izo muryango w'abibumbye rabahamagara aro aro ariko ndahakita baba kuko babazi ko n'izo muryango w'abibumbye bakora bakita baba kandi ari abashashe barabavumbye bazana imodoka za UNG ngize zifashe impunzi kandi zipakiyemo abasirikare b'inkotanyi baze kuhungeta rubanda n'imbunda ziri kwambuka hari uwabaye Kongo yabivuze zirinye sinabona ukuntu imodoka baza abasirikare bambaye igisibi n'utwana twabo turabazi na za ambulance nyinshi gucana ku maso nicyo twamaremare utani maremare amakuru y'ibite amakuru ku isonga amakuru ku isonga aba rero bagize ubwo baravuga papa bagiye kera ku busa baratuvumbura nubwo batatuvumbukana ariko baratuvumbura abantu bakoze ku maso barabona mbakora ku munwa baravuga mbakora ku bwenge baratekereza mbakora ku matwi barumva kumvirana bayitandukanya nabyo mbakora ku bihaha iyo bihumeka neza mbakora ku mitima iteragura neza ibitekerezo bisinziriye byose narabikanguye ndabakangura abantu bazagenda bemye bose bavuga abaruda baremye kweri kweri amakuru amakuru ku isonga amakuru na ya mbere nk'ubu nkanjye ubwo iki buda nihagaze nashaka azaza avuye ngiye politiki ntabwo politiko sayansi nuko tubivuga oya turabivuga bakabyumva kuko njye bampa feedback barambwira ngo abo barimu wigishije natwe twifuza kuzatwigisha barabo ndi kwigisha onurayini onurayini bari kwiga politiko bari hanze mu bihugu bitandukanye n'abari kwigira hano kuri tele ahugurwa mu makirasi icyo twita mobile classes narazibashinje mobile classes n'ama fixed classes baba biga mu kure bibera iyo nanjye mve ku yindi ku wundi mugabane nabo bari ku yindi migabane nabwiye ngo njye ku isi bitewe n'uko njye ntize nta muntu wapfa kuvuga akadusha politiki oya njye mba ndavuze ati mubariho n'abazabo ntawe uzahindura mbivuze hari umuntu washatse kumanika agatoki ngo abihinyuze oya aravuze yahera ariyamirira yariyamye ati tureze ko twumvuze nye politiko spiriti nshasha tutamenyereye kubera iki ndavuga nti ngewe geopolitiki muze se niyo washaka ukaba ari igihe hejuru y'amazi geopolitiki nafashe hasi no hejuru mbivuze aravuga ati wowe noneho mariti politiki ntabwo bashobora gukangira uko ngicya mbere iyo mbivuze iyo mbabwiye amateka bihungwa kuba bati kuko nge azana n'ibyo ntabwo yise agasanga uri standby class one ukamubagira ibibyimba n'ibisiga byose oya nigeze kubivuga mu bantu biga politiki bati wowe ahubwo wowe uzatubwe niba utarize amateka na politiki kuko nge politiki azanga ndahari uri tayari utwite ibisubizo noneho politiko slogan politiko slogan isi amagambo y'ubwenge y'inyungura bitekereza umuntu akakunguka ikitegereza akavuga kandagatahanye none cyabacanze none se abaruda mwizi abaruda mwizi kuko ujya mu buvuzi ugasanga turiyo general knowledge akamaro kayo nako none yagiye mu ndimi asanga turi ba linguistics bitubangura bahita bavuga abaruda ntibasanze abantu muri kaberu muri karahabutaka muzara muri abaruda bakarahabutaka kuko tubahaye ikaze nabo nabo mubakire biyegeranye salama salama yaravuze tababa noneho abaruda baje bambariye urugamba nta mikino rero nayo magambo ya politiki ntiningi kuba nkota amadoga rwavuze politiko sayansi ikaze cyane kandi ukoresha ijambo umuntu agahita yumva arwaye yuzuye niyo mpamvu bivuze muri radiyo rwanda bakiyambiye sinabivuze jedesi yabwiye savera yabwiye jedesi ati ariko mu bandi noneho mu bakandida baje harimo ati harimo umuperezida nyaperezida w'i Kanyombe umunyapolitiki mwiza w'amahoro w'i Kanombe umuruda mukuru agiye guca umuco wo kuvuga atamba
Eu vă mulțumesc.